Ugenda ncuruza umunsi wose, ariko nawe niyo mpamvu uyu munsi nahisemo kugira ute, kuzana imyenda y'abakobwa uyu munsi. Mwenda atari ikiraya, ntabwo uyu munsi byashoboka. Ngomba kumutahana umukobwa uri bungurire iyi myenda uyu munsi. Ndi bwirivure iri joro, ngomba kurara ngize ute, vidange imwe. Umva se. Wowe ko unsifura, vipi zawe? Ndashaka umwenda. Wambikije? Oya, ni uwo kugura. Wagiye mu isoko, z'isoko ryawe iryo kandi rivura urahayobera. Ntawugurisha se wowe? Nta mwenda mfite wakwira umuntu ufite size imeze nk'iy'ikimoyo. Eee. Ahubwo sinabisubiyemo imbere njye, ntabwo nguriye. Nambure izo vodo wagira ngo ni iz'imbeba yari imyumbati mibisi. Ntabwo ngenda agurisha abakobwa babi, mucaremo na bibi. Ubundi ngiye nkubwire, ngiye kwambika umuntu, ni ibintu maze gukora iminsi myinshi cyane. Iri koti ngiyi, extra magique. Naho niho nanjye rero. Iri koti, rya koti umuntu yambara cyarahuze akanyabugabo, gahita haza akanyabugabo none. Oya, ibyo nta ribi, ahubwo nyereka n'indi ufite wenda manze Imyenda ndebe kuko nyikoti. Aka ni agakabutura nko Imana. Iyo ufite umugore ugenda ukamugurira, abagabo baratangira guca inyuma, batangira Nta kumwirukanka. mugore Induru mfite, ziravuga. nta mukobwa dukundana mfite, ngewe ndi single and serious. Iryo koti rero niryo ryonyine wabonera ubushobozi, kuko iyi myenda iba inahenze cyane, kuko umuntu ufite umukunzi, kandi nta muntu ugira umukunzi akeneye, niwe wenyine wemerewe Mfite kurigura. ngewe. Iri koti rero tangira uryitegereze neza. Iri ngiri ukuntu baryita, reba mu ndirimbo ya Kenny Sol, iri ngiri ribamo, nuko ritagaragara nyine muri video, ariko abantu twari turi inyuma ya kamera, iri ngiri ribamo. Ni wowe No wamwambitse? mu ndirimbo y'igihugu, umuntu Wamwambitse? Umuntu wanditse indirimbo y'igihugu yari yambaye umwenda usa gutyo. Ndarigura rero. Amafaranga. Ubundi reka mbanze nkubwire, urumva, ibintu by'amakoti, kuko urabona tugeze no mu gihe cy'imvura, urumva. Nanjye rero nkunda amafaranga. Nzajya nifu amafaranga, nta ribi, ndayaguha, nanjye ndayafite, kuko ku kintu nakunze ndaheba, urumva. Yego. Iri koti rero uraribona, wenda ntabwo narishimye cyane, ariko narishimye. Ugomba kurishima kuko ni ryiza, wari waribona nde muntu wundi? Oya, njyewe ikintu nakunze ni aka kagofero, kuko gashobora kujyamo nk'ikiro cy'ibishyimbo. Iri koti amakuru nafite neza, kuko na Yesu mbere y'uko agaragara nyine ko hari amashusho mujya mubona, rimwe n'ingi yaryambaye, baryita extra Okay, magique. Noneho ngaho mbwira. Aha. Ikote ryawe nkaguha angahe? Mpita nikomereza nkigendera. Niba utarembwa nk'aba basore b'inzobe bwa kuntu ujya numva babavuga, kandi ntabwo ugomba kubayo, ugomba no kunyigaragariza ko utameze nkabo. Oya, ntabwo ari byo, banza udutarwa bataza. Iri koti rero sasa 10,000 n'ibyo byonyine pe, ugagenda ukambara ukavara kundi bajya bavuga ngo abasore b'inzobe ngo ni ibikoti. Wambaye iri koti, ndakurahiye, nta muntu n'umwe wabibona. Black Jesus ni kubugaragara no kugira ngo unabyemere. Nta ribi, angahe rero nkahita? Ku mafaranga yawe, iri koti ngewe nakwiye ko nuryambara nta ntege nke nazo uzaba ufite, uzaba ugaragara neza, usa neza, icyo bita Wowe outfit. Biragaragara, wivuga byinshi, ntanabyemeye. From Ambo Design. Iri koti rero ukuntu baryita, amazina sinangwa ko nayamenya, kuko ntabwo apfa kuyamenya. Mbwira ngo nangahe? 15 yonyine, none ukambara ukaberwa kuri ya level. 15,000? Yonyine, nta n'atanu urenzaho. Uzi ko iyo umanutse hariya kuri ya soko ryo hepfo mu rugo, urumva, ngura imyenda 35, abana Yangahe? bakambara. Yangahe? Abana banjye. Si igitari niba bari gutera hejuru se, si yo mpita bukayinkuramo, ubundi nakuyemo umwe. Baba bavuze ukuri. Uretse nyine mbanze mubwire, ikote narikunze, okay, cyokoze ngenda heba, ntabwo ndibuvuge ngo yine. Wumva sinari nashaka umuntu uheba uzi agaciro karyo, akareba, ariko reba iyi wabonye iyi design iriho hano? Iyi ngiyi nayibonye, niyo mpamvu nyine narikunze. Mu Gishinwa. Reka nkubwire rero, amafaranga ndi buguhe, ntabwo ndi buvuge make, ndavuga amafaranga menshi nyine, ku buryo nawe uri bwumve ko Wumva ndanyuzwe. Amafaranga 500. Y'amadolari? Ndavuga amanyarwanda, amadolari se dukoresha amadolari hano turi muri Ubwenge koko, siko abantu b'inzobe bahoze kuri ubikora ubwanwa bwakuriye iki ubu ngubu? Ubu ko amafaranga 2500, uzi ko birimo ibiro 2 by'umuceri umuntu akarya agahaga, famille abantu 10 bakarya bagahaga, kandi umunsi urenze umwe. Kubera ubugari n'intagaraso byo nyine, ariko ubundi ugira ubwenge bwo koko, umuntu w'umugabo aritonda akavuga ubwabo nk'uko nguko. Muri gucuruza wanabwira n'umuntu neza. Nta mpamvu yo kubwira neza kuri iki gikora, nta n'ubwenge ugira, umutwe wawe ni na zero ubundi. Ako 500 ku 500 na bene banyu kabiri furo mu kibuno, uranyumvira ra wowe inoti ya iri koti? Uzi ko ari bwo bwa mbere ntanze amafaranga menshi. Nayo bwa mbere mbonye umukiriya w'ikigoryi kuva navuka. Njye n'umugore wanjye njya kumuzana baramunkopye. Akora umuntu ajya kuri polisi akavuga ati umuntu cyari gukora icyaha ari inzobe, mujye mureba ko n'umuntu w'inzobe bose ari ibigoryi, byakunda buriya. Twara ibyo bugoryi bwawe, ibyo myenda ya shati iyi ni Ariko se okaziyo. Umuntu wagusinze bino bisatsi yazingiyemo n'ubwenge, kuko nta na buke ufite. Mwana. Iyo utafite ubwenge umenya n'agaciro k'imyenda Aho wowe. kugira ngo ntuke ku mafaranga yanjye 500, uzi ko mu muryango wanjye njye umuntu ufite amafaranga Ufite unatanga. ubwenge buke, ahubwo wowe ujya kugura imyenda. Nijye bemera no Mwese mu muri nama. inzobe, itahire muhu, uri n'ikigoryi cyo kurya, ni ukubona ubwanwa gusa buhengamye wagira ngo Wowe ubonye wagira ngo ni abakiriya inzozi n'ubwo ziri bwenge kuri bwawe, cyokoze reka mbyemere, urumva. Nta bwenge. Ubwenge bwawe ntabwo. Nta bwenge ufite, nta n'amafaranga ufite, uri umukene w'umutindi. Ngo ndi umutindi? Nyakujya ngo ujye ubigerekaho, ni wowe w'inzobe mubi cyane. Ntaribi, inzobe yanjye kandi ijyane hirya gusa, aho kugira ngo ugure uvuga gutyo amagambo mabi gutyo. Iyo ntabwo ari inzobe, wari igikara, wisiga amamesa uhinduka gutyo, ugasa wagira ngo ni akabwira. Njye se nsa nawe usa nijoro? Ukagira ngo ni izuba ryo ku munsi w'umwaka, ugahambirwa utanteranwa, ugatuma n'abakiriya nari ndi kubona bari buhite bagenda wanacyambaye, ukagira ngo ni umugabo kandi ari umugabo. We musaza, gera hino gato. Umeze ute sha? Hagarara hano hatagira n'umuntu witambika hariya mu muhanda. Umunyarwanda yazutse mu gitondo cya kare, amaze kurambikamo litiro y'ikigage rwose, amaze guhonoka, aravuga ngo uwambaye neza agaragara neza. Nanjye rero fashe kano kantu maze ukubwira, kitegereze neza rwose. Dore iyi design iri hano inyuma, urayibona? Reba hano. Gabanya amagambo wa muzunguzayi. Urabona umuntu nkanjye w'umufonkisiyoneri nakambara kino cyane? Noneho ukuntu umeze n'ubwanwa bwawe uburyo buconze, buriya nabyitegereje, bigaragara ko ukunda kunywa Invovu Gin Limited. Reba kino kiro, iyi logo yandi yo kuri konyagi. Reka nkwereke niba nkugora, iki cyawe urakigurisha ngawe wenda? Ntabwo ari icyayi, ni icyangwe, wivuga ibintu nabi. Nta cyangwe. Ni Cyangwa se drip izi kimera ngizi. gutya. Iri kotsi ukuntu baryita extra magique, iyi ngiyi uryambaye Reka abagore nkwereke. kwiruka inyuma. Tutagiye mu bintu byinshi, iri kote ndaguriza amafaranga icyabiri. Ibi ni bya bindi abasaza mu cyaro bambara Umunsi ukoresha bagiye ubwenge. guhinga ibirayi. Ukoresha ubwenge wabiki ko batabusore? Ese ubu nta bwenge nakoresheje? Uretse, sorry, nakubwiye nabi mukiriya. Kano gakoti rero iyo ukambaye kano, ndabizi wowe ushobora kugira ngo kiri gukwira pe, wabona ari rito, ariko iyo uryamye none rirakura, bucya mu gitondo cya kare ryagukwiriye neza. Iri ni ryanankwira, wanabimenya. Oya, ugiye kurishyiramo gutya, usa nk'urishyiramo. Oya, usa nk'uryambara ubundi, usa nk'uryambara twari turi. Oya, iki Usa nk'uryambara. cyawe ni icyabiri. Ariko Wowe cyema. icyo cyane ntawutesitinga wowe. Ubundi kamaze nkubwira umwenda wanjye iyo wambaye, impamo y'Imana ngengira n'imitsindo Imana nashyizemo, ku buryo abagore batangira kujya bakwiruka. Wa mugore wakwanze niba n'ahandi cyane ari uwo wifuza, to nyambara gato maze nkwereke ukuntu wikora, ikoti rirakura. Nakambara nagira gute, sinkurengereza icyabiri ibyo wigira byose. Ndabizi, abagabo bose ikintu baba mukunda ni abagore bakunda. Noneho umugore mwahuriye muri wakancu, ndakurahiye, arigarura. Ntabwo Arigarura. inkwira. Bahita Ariko umwana wanjye ni icyabiri, niba ucyanze reka nigende. Wowe nawe waryambara. Reka nigendere. Akunda wagira wajya gushaka gusa neza byibura. Shaka uzapfa udakize umubona kare. Uwo ntabwo wifuza gusa neza koko. Kiri koti ririmo n'inyatsi. Sha, nta bagabo barimo abakiriya, nawe ntangiye kubibona. Wa mbwa we. Ba, ubundi aba nibo batuma curuza, ubundi ni abangaba. Wowe wicara njyewe. Buretse se. Banza uvugishe uwo muntu gato. Nta kibazo, nanamukupa ntaribi, nta kibazo. Cyangwa mu muhanda ushobora kubangamira nka moto ziri gutambuka, n'ubu byaba bibi. Wahagarara no ku ruhande. Yego. Oh, ufite ibiki se? Hano ngaha harimo imyenda itandukanye. Turebe. Wabonye aka ngaka? Niwe gakwiriye. Kano ni agakora. Na buriya nana bibaza, ndi kuvuga ati niwe turi buhure, ubwo uhita ukabwira. Uzi ko Wakabonye hano? kankwira, kano kankwira karimo stretch. Niba biri buhure niyo. Yes, byahura byahura, karimo Aha ngaha stretch. bihuriramo kabisa. Wow. Ahubwo ikibazo, nta n'ikibazo muri iki na rimwe. Ibiciro turumvikana? Nta mpamvu yo kutumvikana, bigomba guhita bigendamo neza. Aka nangahe? Abarose twabagomba. Nangahe kano? Ndabizi kankwira Ni tu. n'ubundi. Karimo stretch, uri kubibona, uri kubibona. N'ubuntu. Aya mabuno yajyamo. Nangahe? N'andi abiri nk'ayo ngayo ubu. Yajyamo se n'ayabiri? Ngaho noneho tugenda basigeho umunyu inyuma, ko numvise ngo umunyu urabyibushye uratumbisha nako. Ok, noneho se ugiye kugenda. Turebe, turebe. Wakabonye? Turebe. Noneho hano inyuma noneho amaboko, abona iki gikoboyi kiba cyaziritse amabuno yabaye nk'amabuye, nuko igenda ajegera sha. Akayajya. Ariko Mayana arebe neza. Abagabo bose Mayana arebe. akabona agira gutya, sibyo? Kamaze kubwira wowe zina, kandi nta mpamvu yo kwirirwa nkugora no kwicira ni wane. Wow, nangahe? Amafaranga se buriya ni Niko nakunze kano gakora. Amafaranga yo ntabwo ari ngombwa buriya. Ntabwo ari ngombwa. Nako buriya niyo yaba make, ariko nta n'ikintu amaze, njye nta bundi njye tugomba kubihurizamo. Aka. Reka mwereka n'akandi nakunze. Werebamo hari imyenda, mureba aka ngaka agafite n'ibara ry'umweru. Oya, runo rukabutura byavuyeho, ibi ngibi wapi. Reka maze ndebe kano kajipo. Ako ngako none amakariso bari kukaru nako imyenda tw'imbere tuba turi kukaru. Oya, apu nta stretch, aya mabuno yajyamo man, ntago wayabonye. Amabuno yawe araje. Nayo wabonye. Ntago yajyamo, ntago yajyamo, ubwo umva. Kano ntabwo kagukwira. Imakano, umva ukuntu bimeze, umva aka ngaka ndashaka ko nzajya nkambara kuri iyi kora. Kankwereke, kankwereke. Iye, nanone we, aka ngaka none aka uri kukabona? Ayo mataratara ni meza kabisa. Aka ari meza cyane. Najya nka banza urebe, ariko se ngwino urebe. Iyi ngiyi yo ntabwo Uri kureba iki? Uri iyi kureba t-shirt ntabwo nako iyi kanzu. Aka rero, aka nanakambara konyine njyewe. Wowe? Njyewe. Sa nkukuramo iyo pantaro kambare turebe. Ngenda berwa no Wowe kano cyiza cyawe ko n'ikikiri ku maguru. Karitsiye irabizi, ngenda berwa. Ahantu iri kwinyuma n'uwo hatagenda hagaragara harajegera. Sasa njya nze nkwereke njye ukuntu yemberwa. Fasha hano, fasha nkwereke. Urakabona gutya? Za ngo zago muturanye urazisenye. Buretse njye nkwereke noneho ukuntu njya mbere, ndayimanura ino pantaro si. Nta kibazo, no mu gihugu nako ahangaha naho wakwa. Ndambara mwana, si ubu ahangaha se hari ikibazo? Urabona aka ngaka noneho ni wa neza. Ahubwo igipantaro tunagikuramo. Akabonye. Guhita dukomeza. Ukabona ngaka ni sawa. Igipantaro ugikuyemo buke. Oya, fatira telefone. Oya, Ni mu muhanda hano. Se ubundi mu byo kubyerekeranye n'imyambarire. Ahubwo Ubundi ibijyanye n'imyambarire nta kintu. Nangahe? Buretse. Amafaranga ntabwo ari. Mbere yuko ndeba nangahe? Mbere y'uko ngo dukomeza n'aya ngaya ntugere ko nyuma y'ibyo ngibyo. Nangahe ubundi tugure? Wingiye kuberwa karitsiye yose. Ninde uciye aha? Ni nyiramabuno. Ninde uciye aha? Ni nyiramabuno. Ibyo ngibyo ni Fata. Ahubwo ugomba kumva karibu nka kiriya cy'igihugu, cya gihugu bavuze ngo reba ariko. Igihugu? Ntabwo muzakinjiramo. Nta bihugu biri hano. Oya nyine nawe. Turi mu myenda. Stop, ntangiye guhama. None iyi foto iri muri taburo nawe ndagaswingiye muri nabyo ntabwo ntabwo none reba iyi foto ukuntu imeze kandi ariyo pantaro wambaye. None ibibazo igihe umunsi wambaye ugakanzu. Ngenda arenze, baranzi no wanjye, baranzi no karitsiye yose. Urumva njyewe Hariya hose. n'ubundi yo gucuruza kwanjye uyu munsi nawe nari nabariye. Bamubizi ko ndi guca hano. Uyu muhanda nayizi neza ko habamo ikigore cyiza no kimeze neza, gifite ikintu cyitwa buri zibyina nk'isosi. Oya, wikwirwa ukuramo, fata uwo mwenda wanjye, urakubereye, ntiwabizi ko ukubereye. Tugiye gupfa amafaranga noneho. Nta mpamvu yo gupfa amafaranga rero, nicyo kintu cya mbere ngiye ntapfa n'umugore mwiza, reka. Ni ubuntu se yakora nabonye kakandi kabera amabuno yanjye gutya amatayi. Saka ngaka harya. Aka ngaka niko. Karanakongeza n'unyungu n'ubwo utakunze urajya gukoresha nko mu gikoni utetse cyangwa ukayitereza mu isafuriya. Igikoti nacyo wazagiha umuzamu akajya acyambara. Vugisha ukuri, mbijyane. Byose byijyaniye. Kano nagaha umwana wanjye. Noneho kugira ngo ubitware byose ku busa rero sibyo, uretse gato kugira ukomeze byose ku busa. Ijoro rimwe bugacya mu gitondo byose bitahana byose. Numvisha neza? Ijoro rimwe, igitondo cya kare utahana abakozi bose ubambika, nawe wiyambika umeze neza unaberewe. Nyine numvisha neza, uri kumva uko ijoro rimwe, ijoro rimwe. Rimwe ryonyine, ntabwo uri Byagenze burenge. gute? Byagenze gute? Se mu ijoro wowe umuntu mukuru uranyura hari n'undi hano anda ntitwabona n'akandi kana kaza kubiwanyu nawe ugahita ubigaho na telefone yawe ngahita ndayigomba kuyigutwaza ku buryo bwa kera. Mbere na mbere banza ume telefone yanjye. Nayo urayitwaza nta kibazo, ariko dukomeze wowe ibintu byose ubikorere ubyijyanire burundu. Fata imyenda yawe. Nyitwaze, nta kibazo. Fata, fata. Ndayitwaza. Fata. Ndayitwaza kabisa, ukomeze utahe niko cya gipangu cyatoye iwanjye muri ghetto. Fata komani, ngenda umugore w'umugabo we, nta n'isoni uko kimeze, uruzunguzayi rw'ingegera uri kujya kumenyana ijoro rimwe, ijoro rimwe. Puh. Fata imyenda yawe uzayambara cyangwa uzayambika abakozi b'iwanyu. Mbega umukubitwa ni nk'uw'umugore utukana ko hari ibibuno byawe wagira ngo ni imaru nyinshi, twara boro zawe sha, ukwimye ishyimbo abakurinze imisozi.